Guys, turabasuhuje. Turaje tuje kubaganiriza. Ntumwe n'abantu babiri hano tujye kuganira kuri topic. Muraza kuyumva ariko please subscribe mbere na mbere, comment, share na like. Turabishaka cyane, sibyo? Rero nitwa Gwiza, ndi kumwe na Wasese nshuti yanjye hano na Belo nshuti zanjye, turi kumwe tujye kuganira. Rero hari igitekerezo twaze dutekerezaho. Turavuga ati reka tubiganireho namwe muri comment muzatubwire ukuntu mubyumva. Hanyuma rero jewe naye ndimo mubwira nti aho kugira ngo umusore tungana aze kuntereta. Guys, reka nakundana n'umusaza azamenyera buri kimwe, azamenyera icyo nkeneye. Bo rero bari banyishe ngo basore ngo niki ngo simbize. Muraza kubyumva ibitekerezo byawe. Njyewe uruhande rwanjye ni ugukundana n'umusaza ewana bagezweho pe. Wasisiro byumva ute? Njyewe igitekerezo cyawe cyangwa we ibyumviro byawe simbishyigikiye na gato. Ntabwo mbishyigikiye. Ariko kuki utanshyigikiye? Kubera iki? Hari impamvu nyinshi zishobora kugaragaza yuko ahubwo njye nagufata nk'umuntu wibeshye. Habayeho kwibeshya cyangwa nyine sinzi nimba ari n'uburwayi waba wifitemo, ariko never. Nta burwayi kugira amahitamo rata muze kutubwira. Kugira amahitamo n'uburwayi bihuriye he? Njyewe amahitamo yanjye nayo sinzi impamvu rero kumva ngo ni uburwayi gute se bero? Wowe ubyumva gute? Zato nizeye ko nshyigikiye wowe. Njye ntabwo nakugikiye. Oh my god, njyewe ukuntu mbyumva kareka ntabwo nakundana n'umusaza. Njye ngomba gukundana n'umuntu wenda tujya kugana se byibuze akandusha nk'imyaka itatu ine gutyo, tugakunda urukundo rw'abantu batoya ruraryoha ewana cyane ku rwego rwo hejuru. Ntabwo rero ntabwo reka nkubwire sibyo, urukundo rw'abantu batoya ruraryoha nibyo sibyo, ariko ntabwo nese abantu bakuru nibo batazi gukunda. Abantu bakuru nibo batazi gukunda. Buriya rero njyewe iyo ngiye guhitamo umuntu biterwa n'ukuntu umubona. Yamfasha ate, anyitaho gute, ahunda ate? Ushaka kumbwira ngo uwo musore ibyo ngibyo biraguhagije gukorera sibyo, ariko nanjye ibyo wa muntu mukuru ankorera bikaba bimpagije sibyo, bigashingira ku marangamutima yanjye, bigashingira no ku mahitamo yanjye. Nkahitamo gukundana n'umuntu mukuru kurusha umusore. Njye ntabwo mbishyigikiye. Basese njyewe reka nkubwire rero nk'uko Gwiza yabivuze, njyewe ku giti cyanjye uko niyumva njye wanyawe na mu mahame yanjye yenda ngenderaho n'uko njye mbyumva, ngomba gukora ikintu gishobora no kumesha ishema urumva, kandi ikintu nazajya no mu bantu cyangwa no muri bagenzi banjye ngo mbe numva afite ipfunwe. Ushobora kuba mu buzima bworoshye buciriritse sibyo, ariko ukarubamo neza n'uwo muri kumwe wishimiye urumva, ndetse n'uwurungano rwawe. Ese ubundi uba mu buzima buciriritse gute ufite amahirwe yo kuba mu buzima budaciriritse? Nicyo ngiye kukubaza ubu ngubu. Ubuzima budaciriritse yego, none se inkubaza ikibazo kuba waba ufite mane. Hari abantu benshi nimba mbese n'abadukwikiye banyomoza, hari abantu benshi urumva bari hanza bafite buri kimwe ariko badafite amahoro mu mutima. Amahoro yo mu mutima ushatse kuvuga iki? Amahoro mu mutima ko ari ubukene. Ama wabu mana yanjye, amahoro mu mutima ubundi ikintu cya mbere indwara na depression iki umva cya mbere na mbere bishingira ku bukene. Washatse uko ugira, hari ibyifuzo ufite, hari ibibazo ufite, nta n'ahantu wamenera ngo ubikemure. Aho ngaho wagira amahoro mu mutima gute? Amagambo nzenge mubwira amafaranga aturutse mu bintu bibi, mu mico mibi. Harimo kwiba, harimo kwigurisha nyine ngungugiye ngo gutya ku ruhande, kwishita ku muntu mudahuje, kwishita nyine ugiye gusheta ubuzima bwawe ukunda ubona ibintu. Ikibazo ndakubwiza ukuri yuko ayo mafaranga ntanubwo agera ahita anashira direct, kandi uhora unabyicuza ubuzima bwawe bwose urumva. Ikindi kandi ubonye ngayo makeye wikundana na sheri wawe wenda mukundana kamuno utwo duke mukabana neza mu mahoro mwishimye sibyo guys? Udukurikiye wumva utuje biba ari byiza cyane cyane pe. Ari ikintu rero uri kwitiranya sibyo,
Je ndi kuvuga gukundana n'umuntu mukuru ukagira nuko umukura. Aha nago ndi kuvuga ko ari kumukura. Ndi kuvuga umuntu mukuru aje akantereta. Sibyo ubona agaragara nk'uko za nduta. Aje akantereta. Sibyo akankunda akankunda uko mbyifuza. Kubera iki namwanga ngo ngiye gukundana ngo n'umusore. Umusore se sha basore bikigiye nta kintu mufite guys niba mbesha mu nyobo nta kintu mufite. Uyu mukobwa ngangera Nati nuburi wa peru Reka Ngumu nga wasisi Afita mafranga woku gula kanta Na deodora ya bibiri Ariko nago wa mwaki ngoko Ariko kuri njewe Sibjo Usho ura kutarji ngoko Sibjo Ngarji mvanje changi bjo bijomu Ariko nga waho nishi nye muri njewe Kuruta wa undi Wari ngoko ariko kumutima Arimara shengu Kuchiumba kwa shengu kubudi Ishema Sibjo Reba nk'umusaza papa afite imyaka 60 ufasha umusaza w'imyaka 65 deja urumva yamaze kurutana papa wawe uri kumva ufate uwo musaza umbwire ngo umufashe okay turasote tujya hano runaka tuvuge ko nyine tujya hano runaka baraza ati muri wese ni couple z'ibugende uzane nashirwa n'umukunzi wawe uritoye wowe uragi uzanye umusaza umuruta na papa wawe wumvise imyaka muruta wowe nk'umwana w'ahazaza igihugu gitegerejeho byinshi urifashe ufashe umusaza uruta papa wakabaye nka sogokuru wawe umujyanye mu bandi mu rubyiruko mu rungano ese wowe uba wumva muri wowe nta nipfumwe byagutera wasisi cyambere sinkundana n'imyaka sibyo nge sinkundana n'imyaka Uya nje nitaye kurukunda ama iby'imyaka yese birande. Wa buri ikigere uko mbibona. Nimba nundi wese wabyumva sinzi bero uri ukuri we nawe ufite ukubyumva. Uretse kuba nawe ubwa uri kwisebya. Uri kunyumva? Wa buri no gusebya byibuze na sko wakubyaye. Ego komanda. Ikibazo rero mwabyegereje umutima wa ntabwo urumva ibyegereje umutima nyine. Oya. Sinzi impamvu muri gufata abasaza nkaho ari abantu basebetse. Noze ntaga ari abantu. Nabantu none se ntabwo bemerewe gukunda se ariko akunde uwo bangana uwo bangana none se niba duhaye akaba njya akunda nanjye nkamwishimira why not se tutari gukundana gukubera imyaka reka mbaze ngo basi ubundi ko kuvuga ngo washyize kuri topic ngo abasaza abasaza abenshi 100% baba bafite abagore babo urumva niba asize umugore wiwe akaza ari kukubeshya urukundo akubeshesheje amafaranga akubeshesheje ibyo biti byose azareka umugore we ngo ngaraje ngo wowe none se abaye atamufite akaza akagutereta nta mugore afite yego abaye atamufite ariko ari umusaza ruta papa wanjye ntabwo namwemera ariko usa najyana umusaza ngo ati papa do uyu niwe mu Rega abasaza nabo bakwiye gukundwa banakwiye no gukunda sibyo jyewe angaha nago ikintu ndi kuvugaho guys munatwumve neza nago nge ndi kuvuga ngo abakobwa mureke gukunda abahungu sibyo ariko na baba ndi bakundana nabo bantu bakuze bagaragara nkaho ngo ari abasaza jyewe namahitamo yabo rwose nimukazajya mubafata nkaho ngo nibirara ngo niki woya ufite uburenganzira gukunda umuntu ushaka nk'uko akunda impumyi nk'uko akunda sorry nago wenda ari impumyi n'ababana n'ubumuga bwo kutabona cyangwa se undi muntu ufite ubumuga runaka ukaba wamukunda ni kimwe n'uko wakunda n'uwo musaza sibyo ntago abasaza nabo bakwiye urukundo guys please mureke kubarwanya erega natwe nanjye sinavuze ko iyo tuvuze umusaza sibyo tuvuga wa muntu nyine akeshi nk'uko bero yabivuze usanga uko mbese hano muri societe nyarwanda ndetse n'ahandi uko tusanzwe tubibona mu buzima busanzwe akeshi usanga urubyiruko nyine rw'ubu ngubu abo basaza wowe sinzi inyito washanze kubishyiramo ushaka kugira boyfriend wawe wenda birashoboka ko ashaka kugira imyaka 40 akiri ingaragu sibyo ibyo birumvikana ni boyfriend wawe nta n'ikibazo bitwaye ariko twe turi kuvuga bimwe turi kubona ubu ngubu yes mu rubyiruko rw'ubu ugasaba umuntu afite akoze divorce gatatu uri kumva wowe nk'umukobwa uri kubyiruka ubu ngubu ufite ejo hawe heza uritoye ugiye kumusaza nko mugabo nko utaye ngo eshatu ese wowe urumva uzarugeramo ukarurambamo
harije biterwa n'abagore yashatse bwa mbere uko bari bameze uko bari bameze harije batahuje kukinge tutahuza ese wo niki cyuzabujyanye yo bo batajya batari urukundo ari regal kankubwire sibyo hari ibintu byateye muri iyi minsi nkanje wenda cyangwa undi mugenzi wanjye akareba nk'umuntu w'umusaza sibyo uze gutandukanya icyo nabanje ndi kuvuga n'icyo ngiye kukubwira uwo ngo umuntu akareba umuntu mukuru w'umusaza wubatse ibintu ufite ibintu byinshi sibyo akamwikundisha nta rukundo amufitiye akurikiye ibintu afite sibyo akagenda bakabana akamutesha umutwe kugira amukureho bya bintu sibyo bitandukanye n'icyo ndi kuvuga hano niba umuntu ari mukuru ari umusaza arandi utagaragara nk'aho ari umusaza kuki ataza kuntereta ngo mwemere abasore bamurusha iki mbese ni ukuvuga ngo muri wowe imana sinabyita kandi imana yagusize wo kwikundira abasore abasore ko imana yagiye bagira na keya rwose oya none se reka umbwire bagira keya bazi imana bazi gukunda abasaza bo muri mwubahwe turabakunda cyane ari anamareshyo oya naga amareshyo mwana kuko wowe ari icyo bari kuguca we adafite urumva we yarashatse ari mu zabukuru ari uwasize deja shwa ko afite nabana banakurute uri kumva ariko zake ya sibyo n'umusore nawe yazitanga kuko nawe arashowe ariko ndezazana ko nta kizere aba yifitiye aba yumva ko nyine ari buze yitwaje ikintu cyo kugira gute kukureshyesha yikanyishije bya bintu urumva no mpamva keshi bamwe bavuga ngo nikeya ariko urirebye neza ntago ari keya abwo ni mu buryarya ni nkatika bari gukoresha n'uko nabari kuguha ngo byoherwe iki kandi yabonye undi reka maze kubwira hari ku musaza wagukunda nkuko nguko kunyinira yaragukunda tu aguha buri kimwe waramurishima nabintu nk'ibyo ngibyo ariko abonye ikindi cyane ahita guta hehe inyuma adufata kandi gutyo gutyo urumva abasaza batandukanye n'abasore yego n'abasore bagarukeho rimwe na rimwe arukuntu muharara ariko ntagari cyane nk'abasaza shaka uko umusore agukunda ntacyo afite cyo kuguca ngo wenda ngaraguha ibintu ngo bibone ngo umukunde oya impamvu nabyo agwa nuko nabyo abafite kuki se batabifite aragwa se byadafite oya ubwo ukamubwira man nuzabone gukundana ngo n'umusore ngo urumva ngo impamvu gataguha ibintu ngo no gukunda nta kintu mufite wowe suratanga ufite afite byiki kwandi ntange mbafite ibyanjye ubuse mbacaka kamiki ngo ushaka guhikirika nkubaze ubu iyi telefone yawe ubu umusaza akakubwira ati ngiye kukugurira iPhone 14 wambwira ngo ni umusaza ngo urumva ngo ntamubaza ngo urayima mu buhe buryo buhe buryo ntabwo wajya wundeho nibwo nge nayemeramo ntabwo wayemera se kana nakemera shamana yanjye wemera gwiza ngora gato nkubaza kana wumva wakwemera gushyira ubuzima bwawe mu kaga kubera telefone ariko aka kanya sinzi ikintu uri kwita kaga ubundi akaga ni iki ubundi si ubuzima mushyize mu kaga gute ngiye mfite shere wanjye ni mukuru yego agaragara nk'umusaza umushere wanjye abaye akaga te kuri njye kandi mukuru na kaga kuko buriya ku mpande zose uri buri gukora se nabyita na makosa uri gusenya urugo rw'abandi cyo nicyambere mu gihe ntarwo afite nakikubaje icyo kibazo niba urwo rugo ntarwo afite arabonya mu barusenye urutije imirindi kandi duhuye ntarwo afite kari ko yararwigeze niba none se duhuye aka kanya ntarwo afite arashaka none ubwiye n'iki cyarusenya urwa mbere ngese kirandeba namukunze yahu wowe icyambere nuko ni ibintu akademara mu bintu navuze na bintu birimo niba ngiye mfite umutima wo gukunda ubusaza urimo uranjajinga urinde ni nkuko wowe ukunda uwawe sibyo ufite icyo wamukundi nanjye umusanzu ufite icyo namukundi sibyo arankunda nanjye ndamukunda nkuko nawe ukunda sheri wawe sibyo ubusanzwe naza kukubaza ku cyo wakunze uriya reka tuvuge ni urugero wenda sibyo ufite sheri nta afite ijisho rimwe kuki ntaza nkubaza ku cyo wakunze sheri ufite ijisho rimwe wowe urinde ukumbaza ku cyo ukunda umusaza w'imyaka nge nawe nkundana n'imyaka sibyo nkundana n'umuntu setu ya n'umuntu nyine umusaza ngo ubuzima ngo buri mu kaga ngo sinzi ngibyo nk'umwana wabyaye urumva we niyo nama wamujya nyine ngo azishinje ku muntu umuruta mbese azakwe buri kimwe kugira abone ibintu atitaye kuba yabasha no kumanaginga byiza ubuzima bwiwe abe yakwishaga shuti yanjye banza wihi icyubahiro cyawe umenye urinde icyubahiro cyawe sibyo umenye wowe uburiwe none se ngiye ni umuntu ese ayo mafaranga ubukurikiye
kuko nkurikiye urukundo amafaranga azanyuma njye nkurikiye urukundo sure eh ngenda mukunda rega banza wumve gukura no gukunda biratandukanye umuntu dukundana ndamukunda sibyo none ikibaye kizwe nayo amafaranga arayafite biraye dutse gute nayo amafaranga arayafite je urunahitamo wasisi wigusokoza reka n'etundi cyanje reka idengije je gukundana n'abasaza reka tubyihorere urumva abaye ari ugukura nyine gukura bisanzwe waba ukimukunze yego mama ariko ntasubiza reka nkubaze njyewe umusaza afite amafaranga urumva anyitaye amenyera buri kimwe cyose gute se njye namwanga nago biba nawe ukemera gusenyura urugo rw'abandi mbese ukumva nta kintu urugo rw'abandi se rurandeba njyewe njye rurandeba yego kumara nago urunde ibaze nkawe ubu nkawe reba sibyo ndeba unyitegereza uwangurira inkoko cyakuta gukura inkoko ariko nkakugura ikindi nshoboye kugura hanyuma se kutari bidashoboye niba mfite ubishoboye uranga ngo wenze ngo ngukundane ngo nabasese ngo rwose ngafite umusatsi w'umukara ngo sinzi ngo wahumura dehodora bibiri ego tuvuge Dubai reka nkwereke reba ukumeze aka kanya nta costume waje wambaye none se ndeba wavuga ngo kuko uri mu kama miliyoneri sibyo reba aha ukunicaye uri kundeba neza uri kukita ucha kukita kamwe ariko reba uyu mupira uri kundeba sawa se narawigweje kugiti cyanjye sibyo hanyuma ariko kugira ngo ngende nishore kugisuka mama sibyo have ejo kinyanyangiriza ubuzima ngo nuko ikinere byo birwana iki nibindi byose se rwara suri impumyi ariko nakwambara umupira wanjye umwe nuwo mushiri wanjye nkamugura umupira umwe ariko nzi neza ko byavuye mu maboko yawe nuwo nimba nuwo mushe turi kumwe ashaka kubinyubahira akanabinkundira nanjye ariko bitabaye ngumwa ko njya gushika ubuzima bwanjye kuri cyo kibingo nanjye uwo musaza ibyo byose ankora ndabimwubahira ndanabimukundira urumva yewe umuntu utuma udashaka guseba abandi mu bandi ngo ugende mu rungano mu rubyiruko ngo ube ujagaraye ugize ute arakumenya kuva hasi kugera hejuru urumva arakumenya ubujagaraye n'amboko ntamboko ufite uko wakora ariko se mugiye ndi kubona amafaranga hafi aho ngaho ndajya kwigorera iki mwabantu guys na mwakigiki ushaka kugira ibyo turaho tu apana kujya gukora amaboko yawe ese niba mfite umuntu unyitayeho anabikora neza ariko abikora neza gute kuba we wumva warya ukumva ngo umugabo afite ibintu afite amamodoka afite iki ariko ni umutima ugendana agahinda agahinda kiki nagahinda akiki se ndacaka nkibona imyaka yawe uhagaze kuba wasya ku musore mwiza urumva wishimiye urumva ushaka kujya no mu muhanda n'uri fiye ukavuga ati koko nanye ndi kumwe n'umukiri mana base na kintu bafite abe na umusore utagura telefone ya miliyoni umusore utakujyana ngo muri hoteli buri vuko umusore utahamagara ninjoro cyangwa mu gitondo wakoreza 20 uyakeneye uwo musore se nta kintu yambara reka tureke iyo telefone ya miliyoni ese wowe nk'uko yakunanira kuyigurira mwese ubundi ndajya kuyigurira kutuyingurira ubundi wehe ubwawe man icyubahiro wihowe ubwawe urumva iryo shema ryawe yego ese ubundi iyo mfite amafaranga icyubahiro cyatakariye mfite amafaranga ufite amafaranga cyo cyatakariye he mbere na mbere urukumva cyacyubaro sinawe wanyuka ukitesheje ndetse n'umubyeyi wakubyaye nawe ntabwo byamuheshishema kubona uri kumwe n'igizaza rukukuri kiruta naso turi kumwe se yamenya aho twahuriye mbese nyine nuko uba mu gitutu cy'undi muntu nyine waho watamye ngo n'amafaranga ahubwo abakobwa bareka ubujiji n'ubugoryi urumva niba ufite umuntu ukwitayeho mani mugumane ntihazagire n'umuntu umugutwara guys reka mureke ababwire mwe kwishimira umukobwa reka dukore n'amaboko yacu apana gutegereza ngo by'abasaza abasaza se twe ntabwo tugomba gukora nabo baba imbaraga dukore urumva imbaraga turacyari tumenye ngo mureke twihesha agaciro twihesha agaciro ariko aho agaciro mwa mwagatakari wundi uza agaciro kambere ugatakaza wakubika wakina uzi kubusa neza usa neza gutwe uri gusa neza plante nziza iki urumva gutyo umeze
umuntu yazajya nabaza se uramukuba kurisa ntakazagira arakizwe se uvuga kurisa umuntu ucenzwe ninde nini cyo gaciro turi kuvuga akaye gaciro se uramukobwa kurisa muri mufate duhitemo turebe turebe uyu mukobwa uri hano tre gwiza na bere sibyo abantu bazi kwitegereza neza mu mfashe mu ndebere muturebere umukobwa muri bano bakobwa eguka neza bakubona sibyo ufite amafaranga wabonye iki kigabo kirayaguha sibyo uragura imisatsi ushatse urahinduranya uko bishatse sibyo nk'umunyarwanda ndi kuvuga kuri gwiza mumbabare mwongere mwitegereze bero umukobwa w'umunyarwanda kazi uzi indangagaciro uzi na kirazire sibyo mundebe urase umusatsi wiwe ku mafaranga make yiwe umusatsi urashokoje nta kindi kintu kidasanzwe yashyizemo urumva mwitegeze nawe urebe ni nk'igiti wa mubyeyi mba rero mbabwira wavuga ngo nk'umunyarwanda kazi atujuje mwitegereze urebe umva mbabwira nabayeho neza umva mbabwira sibyo ntasa neza ariko arasa neza ubundi urishuwa yuko ayo mafaranga akoresha ibintu byose araye Nayi arisho urabizi neza ndabizi ubizi ute ndabizi nawe nguyu turaziranye irumba ako umva mbabwire sibyo abantu oya bivuga ngo reka mumwirebe mwitegereze ndamuzi ndamuzi ariko ubushaka gusanga afite n'abasaza babiri bamwitaho urumva wowe ari nibanga rye utanazi oya tujye tureka umva n'umuntu wese wabukukiranye kino kiganiro tujye tureka kwijya abo tutaribo urumva ngende uwo ndi ngende njewe ufite n'amafaranga yanjye guys ndeke twiha agaciro rata niba ushaka gukora kora niba ushaka no kujya muri ibyo ngibyo ujya mu bijyamo ariko nta nyungu irimo biza ubwiza bugira gute burarangira uwo musaza abo uri mwiza yego arakunda pe hanyuma se ubwiza burarangira she wowe ibyo ukora n'ibizarangira se Ah, ukora bizarangira. Kandi bizarangira amafaranga yawe. Bizarangira aho nabayeho nabi. Yego ukora amafaranga yange zakomeza ngo. Ubundi aho nabaye. Yego. Murebe umwitegereze. Ayo ha amavuta gurirwa. Nawe yahindura uruhu rwe. Naruhindura rwose. Ayo iyo misatsi gurirwa. Wakubwira umubare w'abasaza. Wewe se ayobeye kuba yagira. Ari kwijijisha. Umusaza akaba yacya ku mafaranga. Erega. Ariko we. We ubwe ku gitike. Yubahawe. Umurimo wanyawe urumva aba twumvikana ntabwo umuntu wese yazaha wewe yubahawe wanyawe urumva azi kwi agaciro nese uburi gihe kandi we arabifinga akumva ko binamuha nta kibazo kibiri urambiye urambiye kandi si imbere cyaho ndangaha umuntu wese aburi gukurikirana kino kiganiro wowe baramutse bavuze ngo hitamo umukobwa muza wumva unyuze umutima wawe naza mu bambere mu guhita mubere urazi impamvu uko ari kose biramuhagije nta kidasanzwe yikizeho niwe ubwiwe witunganye cyo gikaya cy'akacyoka nimba ari na gikoto akayisiga ari kubona ko bimushimishije ari umukobwa wishimye utuje ariko nkawe aho kugira ngo nkugeze mu rugo rwanjye reka uzi impamvu wahitamo bera ni ukubera ibyo yavugiye hano kuri kamera sibyo ushobora kumutwara ugasanga ibyo yavugiye hano bitandukanye nawe ubwe atandukanye nanjye wavugishije ukuri guys sibyo aya atandukanye nanjye wavugishije ukuri ndi kuvuga ni uyu mukobwa wawe afite abasaza 15 ndabahitaho nyine uko twabirangije abasaza bo bahu like comment share turabakunda subscribe nimuzibagirwe nifuza ko twabakoresha uko byarangira kose mwadutumira kwiyubaha ubanze ubahe wowe uri wanyawe agaciro ka mbere niko agaciro ka mbere ni kwiyubaha wowe ubwawe sibyo ukarinda n'icyubahiro cyawe urumva ukamenya nyine we wanyawe n'icyo ukunda kugenda n'amaguru 1000 byakurenze niko gaciro tu reka naguzaho bigeze ushobora kugenda n'amaguru kutuje wumva muri wowe ako subone igihe mfite amafaranga ni igiki gitumye ntatuje undi cyo kintu wakinsobanuraho ntawe fita amafaranga yanjye abari nko muri cyakiciro babandi ushobora kugenda sibyo wamugeza mu rugo mu gitondo mu byutse Yesu nk'ibi bisatsi byaba byagize gute cyangwa ibi naba bisize wamureba mana yanjye ukajya yasimbuye nyogo kurwa kubera iki bya bintu kwa kwigira utariwe urumva nk'iyi misatsi nzi neza katari yawe sibyo uko uyu mwana umwari wamufata sibyo ukamushyira mu rugo
nuko wowe bagufata nibi bintu wishyizeho bakaba bagushya mu rugo ushaka gusanga mu gitondo guys mureke ababwire nimba wikundira urumva urumukobwa wikundira umusaza it's okay buri wese agira amahitamo ye yego komeza umukunde ariko nanjye nimba mvuga ati ndikundira wenda umusore tujya kungana se nafite wenda 25 ndashaka kwa 27 urumva ko turi mu kigero kimwe buri wese n'amahitamo ye kuvuga ngo ngiye kuvuga ngo ugiye gutungwa n'amafaranga y'undi muntu nago aba yego bari byiza rimwe na rimwe ariko bitanyuze mu nzira zitari nziza urumva bari byiza niyo mpamvu udufaranga duke twawe ufitiye dukoreshe uko ubyumva uko ubishaka nyine kare duke duke nyine ariko twawe wakoreye ese ubundi yo njanya afite barayawe cyangwa barayanye abaraya ariko atatuye mu nzira nziza aho yaciye urahaze uko byagenda kose asaga nawe umujuru yego jarut aho kugira ngo nibereye aho kugira ngo nanye nje kwishinja sibyo ku muntu nduta ungana nganyo gukura sibyo yewe jarut kwankagenda ntaza ahubwo we nkakure kukagenda cyane nkareba n'undi muntu nkamwiba ariko nkicara nkatuza ntagiye gusheta buzima bwanje kuri ngiye mbifata nka uko ari nko kwigurisha ahuko ni ngiye nigurisha kandi kwigurisha kuko nti wambwa umuntu w'umukobwa w'imyaka 22 ujya kwisheta ku mugabo w'imyaka 65 kirazira guys data mureke dukura amaboko mu mufuka dukore dukore ntabwo igitsina gaba ari cyo kigomba kuba wowe uwe uriwe ibintu byose mureke dukore rata dukura amaboko mu mufuka dukore naho waba barakoze natwe mureke dukore dukore twiteze imbere urumva duke dufite 20 yawe ufite yabyazemo 1000 cyo kurya umunsi uyakubite ku ikofi ejo byazemo 2 gutyo gake gake nzi neza yuko ubashije kubikora neza ari cyo byakugeza tureke gusheta ubuzima bwacu kugira ngo tugire icyo tugeraho ari uko twashese amagara yacu guys nimba ari umushyigiki amushyigiki ariko ngiye icyo gitekezo singikigikiye nzaba ngiyewe wanyawe nkunde umuntu nitaye kucyafite cyangwa ibyo afite kuko nzaba nkunda we wanyawe kuruta uko nakunda ibyo afite guys pore ndiyo muwendo tujye dukomeza dukore duteranya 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 natwe tuzagera hejuru abo bose bavuga ngo badukishe amafaranga adukore dukore reka babwire rero ngiye sibyo umva n'undi mukobwa uri kubyumva nkanje ahantu ufashe ntuharekure kuko umunezero wa mbere na amafaranga mw'abantu mwe ego ko mana aba bantu nabo wasanga bari kutwijijisha ubu ntabwo babitubwiye ariko nabo bwabo barabizi yuko abasaza bari mu kazi sibyo nge nuko nabaye honete nkababwiza ukuri ubu nabo hari ibyo bafite mu mitima yabo so guys rero turasoje dusoje ikiganiro cyacu mwabyumvishe impaka zari nyinshi twabuze umwanzuro rwabuze gica ariko buri muntu wese uko abyumva arata umva uko byumva uzatubwiye muri comment share subscribe like turabakunda mwa bafite n'ibindi biganiro birenze cyane kuri topic zitandukanye bye bye, bye.